wanje kuko umuntu araza akakubwira ati sharaye umusanganye na runaka ubugizi so nanga kandi turi twenyine ntacyo satwagiye babye hari Guburyo uvugamo baby na musa inseko ya we baby na musa nje onyigira cyangwa wenza kaza kamereza inkuru zitarizo ariko uriya muntu abona muri comedy uriya muntu abona atandukanye n'uwari kubona ubu ngubu ya bari abantu baratandukanye uriya bari abantu byiri ni abantu babiri tsenga niki kintu cyakugoye kumenyera kuri Shania cyane abasore barabafika gutyo kabona ibyo akora ariko buriya hari ibyo akora ariko atari we ariko ntari nabirenze birano gushaka umugara yego gushaka umugara ubwo rero ntuzamubone ngo umusuzugure gusa nta kindi Shania we sinibwa mbimubaza cyane Shania twaraganiriye yari atari yambwira umukunzi we ariko turaganira cyane Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Necyereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimi Mwahise moneza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Songa mbere turabashyigikiye Seka nongera ngo ikaze wadukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda rw'akaza mu gice cy'u Rwanda gusa mu tuno za sana mugoroba samatera gake gake wangasamba ubundi icara kuri Manzi na Innocent TV wirebera ibyiza byinshi tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nk'uko muri kubibona ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bashe kugera kure cyane ashoboka nana gusaba kwandika muri comment ibitekerezo byawe ibyakunogeye ndetse n'ibitakunogeye kugira ngo turebe ibyo twahindura n'ibyo ndetse twakongera kuri screen yawe urahabona abantu badasanzwe ariko banasanzwe hano kuri Manzi na Innocent TV ushobora kubukoze subscribe uyu munsi cyangwa utangiye kudukurikirana uyu munsi utari wabamenya ni kepo no mu makepo ari kubica bigacika hano mu Rwanda amakepo ari kuvugwa cyane mu itangazamakuru cyane ndetse ndagira ngo mutangire mwibwira abantu kuri motion nziza reka duhere kuri uyu madama zero uranga madama zero imeze neza cyane ntago byemewe so hari abantu baba bashobora kuba badukurikiranye uyu munsi kugira ngo bigire kugira ngo tubone abantu bazi gukorana Ko bisanzwe nitwa Shania. Shania bisa. Ikibwo ntabwo rihagije. Ntabwo rihagije. Ntabwo rihagije. Shania gusa. Yego. Ono ni. Umutesi Shania. Nge ndacyayibuka. Uracyayibuka. Warumvise wibwira ko ntakibyibuka. Ora musore se kumbona birakare mu bimeze bite umusa? Yegereze microphone neza. Ndabona babirakariye. Aho kushobora kuvugira amahane man. Muri wabipanze. Hari abantu batangiye kudukurikirana none uko bisa kose bakeneye kumenya amazina yawe Tsenga barakuzi cyane Tsenga mbahaye ikaze murakoze cyane nimba mu ikaze aha ngaha ubushize yari imigeri yari intambara uburyo wagiyemo turaza kubigarukaho sibyo muri kwiyumva utyaka kandi duhere kuri uyu madamaze uri kwiyumvuta aka kanya ndi kwiyumva neza cyane kubera ko iminsi yashize
Jenashira nyina ngo byari bimeze neza. Aha. Ako nyine akakanye twiyunze ibintu bimeze neza namahoro. Iki cyagushimishije igitondo? Iki gitondo? Ikintu cyanshimishije muri iki gitondo nuko akakanye ngenashira nyine twicaranye hano. Gukora ka geste. Kagaragaza kuko wishimye. Oya, akajite. Nimba taribanga. Kumugaruka. Shiri wanyambiye bashya. Ambe. Umeza ba. Tsabi. Tsinga. Nize bite bo. Ah, nje shiri wanje. Shizina namurakariye. Eh. Ho nyine shizina namurakariye to. Naje ndakaye kuko nabonaga neza mujikina gikwa ko yaje kunsobanurira neza murikije nasanishije ibyo weho wambwiye nsanisha nibyo yambwiye navuga ati uko biri kose hacyo numva kuri kurahari gusa yandirimbiye nabimenye yongera andirimbira zigeze neza none wose atandagira ngo akuririmbire urumva akuririmbire none umurimo kumwino nahanga imbere ya kamera abantu bose babibona bigaragara ko mwababariranye ushize oya ugiye wivumbuye wibuse shiri wanjye naramubabariye nta kibazo kuko none ndagira ngo kindi ndamukunda cyane waramubabariye wowe kuri side yanyu ariko abantu badukurikiranye ntago babona ko babizi cyangwa nanjye nari nabibona none ndagira ngo akuririmbire indirimbo imwe nawe ndetse uraje kumuririmbira gira ngo none ibintu tubiheze mu rwongo wanyawe tugaragariza abakunzi bacu barakoze ikintu bajya bavuga ushaka kubikora ntabwo ngo zikuririmba buriya urumva bajya bavuga ngo imyate y'ukunda uyibona mwamaribone sibyo ndabizi neza ko ijwi ryawe sibyo ijwi ryawe nubwo ryabarira ibigute kiri wawe naza kubasha kugira ute ubyumva neza ijana ku ijana sibyo urumva ishiro araza kuryumva neza ijana ku ijana ibyo wakora byose biraza kumunyura Shania karame go ahead ke usa ninge wabanza we erika tubanze twumve nse ya singa ngwa ishiro waraza asoza kwa kivu erika ngiye mbasobanura oya nta bintu byinshi nabyo gusobanura akaririmbo kamwe mana gusa burana kamwe kamunora we igitero kimwe uririmba igitero kimwe ego kusubwo akabura ubugizi so nanga kandi turi twenyine ntacyo satwagiye babyihariye uburyo uvugamo baby na musa inseko yawe baby na musa njye unyigira turangire twikerega ye cyane muhinge none aka kanya Ana nufungo musubirire mayumve neza Nagunyote kuyumva ndumva cyane rwose ntago ndirimba cyane wakongera kagerageza ryo uburyo uvugamo baby na Musa inseko ya we baby na Musa ngaho ngigira wow Ibwo kwanti nyikiriza nawe. Bagiye, bagiye wa. Nange mpite mwikiriza. Uburyo ndebamo, uburyo usekamo, baby nawe musa, baby nawe musa. Uburyo uvugamo, uburyo usekamo. Baby nawe musa a baby nawe musa ya ubundi abandi bari beshye uburyo mubaye mu mushaka kwa mubayo nka Jacques na Rose inkuru ya Jacques na Rose urayise nayumvise yo aha Romeo na Juliet Romeo na Juliet uburyo tarangiye neza nyene muri zira couple zombi ari Jacques na Rosa na Romeo na Juliet niye couple ukompara ni yanyu hagati ya zira zombi ni Romeo na Juliet wow ya tubahaye ikaze so ni byiza cyane ni byo kwishimira buriya urukundo rugira amacenga menshi abamo n'amakona menshi sibyo bababariranye sibyo nta muntu utakosa nazo sibyo nanjye mboneraho kugusaba imbabazi nsenga ntago
ariko nari nabipanze sinari nzi kare nakura bigomba kugenda sibyo gusa ngiyewe nabonye utinze kuza uyu muvansenga mbonera no kugusaba imbabazi sibyo kuri ababonye byagenze siko nari nabipanze nta nubwo ariko nari nabiteguye urabizi ko twa dufitanye gahunda yo kuza tugakorana ikiganiro yara gusobanuri nizere ko nange ubwange wambuhoye sibyo eh burana na ngiyewe ikimwaro nasigaranye isoni z'ukuntu nkwitse couple y'abandi sibyo ari yishomitse ariko byari birangiye nuko ego pe nta cyo rwose umva ako gusa urunanje ndagushimira cyane kuko urugamba warwanye mukabasha kunsobanurira wa ko buriya nari nafashe umwanzuro kuko ati yewe aha cyo gukunda yago yanyumviye ariko wabashije kunsobanurira na waransobanura nsanga ibyo muvuze birahura ndamugatsuke ko buriya ndamanaginga nkashyira mu nyiro bwenge ibuka rebo akushe biwe kaze ko mbabarira mu kote ndagushimira cyane ndagukunda nange no subize se no kote rabeze rakoze nsenga Ni iki kintu shanirashobora kugukorera ugahita umwanga burundu tutarajya kure ikintu ashobora kunkorera kigatuma byibuza ngira umujinya n'uburakari ku buryo tutakongera no gusubirana yego sheri ubyumve ngabimbwe n'ibyumve nuramutse wibishye gato kanshiyo nari mvize nta kindi ari kuvuga nta kindi shana we sinibwa mbimubaza cyane shana twaraganiriye yari atari yambwira umukunzi we ariko turaganira cyane nsenga yakubwiye icyatuma dutandukana itonde se tuza nsenga nakiye ntacyo ni iki cyagukuruye kuri shani Shiri wanje ndamukunda kandi kinzi tenez ramona saneza kindi agira ikinyabupfura nabwo nje nkunda inseko ye kandi niyo mpamvu namuririmbiye kuriya nubwo wenda ntafite ijwi ryiza ariko urumva ni ikihe gice cy'umubiri ukunda kuri shaniya igice cy'umubiri se ukunda simbwi ngo nange amaso igihimba umuguru n'amaboko ahantu hose ndayibana ni fresh ateye neza cyane ngiye nshobora kubona nta n'inenge namba kuko ndamukunda cyane rwose okay aho ni sawa cyane aho ni sawa rwose aho ni sawa nimba umukunda mukomeze mukundane bya nyabyo sibyo buriya twari nagize impungenge nibaza ukuntu urukundo rwanyu rugiye kuba washenyuka biturutse kuri njyewe numva ni ikibazo gikomeye cyane sibyo none se wumva intego yawe kuri shaniya ari iyi intego yanjye kuri sheri wawe intego yanjye ni uko ntazamubabaza reka ntabwo muteganya gukora igikwe se igikwe ni ibintu bitegurwa kandi bizanabaho ntabwo nkunda sibwo koko shiri mvuge neza rero nabivuge neza pe inzuki noneho ndagukunda cyane kandi turi hafi no kujya kubibwira ababyeyi nsenga wamaze gufata avances aya byo ntabwo ari ngombwa Shaniya ni iki kintu gishobora kuba cyaragukuriye kuri nsenga se ni iki ukikunda nk'ibintu bitatu by'ukunda ukunda kuri we ikintu cya mbere nyine nkunda kuno nyine yitonda urikumva ikinyabupfura agira nyine ukarinsenga nyine mukunda arinsenga urikumva nakuvuga ngo yambaye nabi yambaye neza ke nyine namukunze gutyo ubibona ukuntu yirebera nyine ndamasira byiza cyane nawe intego ni za zindi ni ukubana nawe mana yanjye kumbera papa w'abana ni ukoti none se nsenga yagerageza kugira inama cyangwa wowe ukamugira inama hagati yanyu ni mu rukundo rwacu tugirana inama tukungurana ibitekerezo
rimwe na rimwe nyine kaba afite ikibazo mfite ubufasha nkabumuha nange nabanyifite akamubufasha twende kugana ku musozo ndagira ngo buri wese agende ambwira ibintu bitatu bishobora gutuma abantu bari mu rukundo barambana cyane kurushaho reka duhere kuri wowe nta kibazo cya mbere ikizere gushyira hamwe no kwizerana neza cyane nsenga wowe ngiwe ikintu cya mbere gishobora gutuma urukundo rwanjye na shiri wanjye ruramba ikintu cya mbere ikizere ikizere cya kabiri kikagaruka amagambo y'abantu sibyo gatatu amagambo y'abantu gute mu buhe buryo abantu iyo bajya kugira ngo basenye urukundo rw'abandi kikumva runaka ngo umushiri wawe namubonye ako akabizi ko ntari buhite ntega ngo ngiyeyo ndi busange wenda ibyo ambwira byarangiye cyangwa wenda akaza akampereza inkuru zitarizo ariko buri kutita ku magambo inkuru ya nyayo nimbona nkubona ariko kutita ku magambo nicyo cyane cy'ingenzi kiba ku rukundo ikindi cya gatatu kiyanyishikiye kwitanaho cyane ok ndagira ngo ugira inama eshatu utanga ku makepo ahora arwana tongana ugasanga nyine bubatse ku musenyi niye nama wabagira yabakomeza bya nyabyo inama ya mbere nabagira bajye birinda nyine ibintu byo kugenda bumva urugambo hanjye kuko umuntu araza akakubwira ati sharawe musanganye na runaka noneho nawe wakumva ko ari byo uri kumva ugasanga muracwanyeshe ribi wakoze ni ibiki mu by'ukuri atari nabyo rero inama ngiye nabagira bajye nyine bizerana urumva noneho nihagira n'ikintu kiba bakiganireho nimara kukiganiraho rero bazajya babona ifatizo ry'icyo kintu se iki kintu cyagenze gute uri kumva birinde no gucana inyuma pe ibyo bintu birasenye cyane byiza cyane nsenga wese niki wababwira tugana ku musozo icyo nababwira birinde ni intambara y'amagambo kandi ikindi iyo muhuye n'ikibazo mukagifatanya kukureba abantu babiri ntabwo ari ngombwa ngo mugire ikibazo gito kijya hanze buri wese akibona ko cyagiye hanze ego ugomba kugikemura mwebwe w'ababiri gusa noneho utitaye ku byo abantu bavuga utitaye ku byo ubona ku ntambaro ugenda uhura nazo ejo umuntu yaza akagutekera umutwe ejo ukabona bibaye nabi ugasanga muhuye n'ibibazo kubera ko bagutekeye umutwe cyane icyo nababwira birinde kugira ngo ibyabo bijye hanze bibe muri bo kandi babyikemurire ku giti cyabo bishakire igisubizo bicare batwekereze bagirana inama bakijyeho inama bayuzuze bazabona igisubizo cya nyacyo nk'uko nabwiriye na shiri wanjye ubushize mwarabibonye naje mfite umujinya ariko twaganiriye turiyunga mbese twafashe umwanzuro ariko buriya waje usanga twamaze gufata umwanzuro namaze no kumwemerera namaze no kumuha imbabazi ariko noneho biba akarusho uje ukambwira ukuri ya cyane shaniya kuva watangira gukundana na nsenga ni iki kintu gishobora kuba cyarakugoye kumenyera kuri nsenga ni iki kintu gishobora kuba cyarakugoye cyane kumenyera kuri nsenga kumumenyeraho ok ubundi naciye ku ruhande nyine ikintu cyanguye nyine kubona ukuntu nsenga ari kumva hagiye namubonaga nyine ameze ukuntu nkabona agaragara nyine ukuntu ajabiriye nyine binakina ubundi uyu ni shira wanjye we akabona ibintu yigira kukumana kare nkavuga si bo nka mama cyangwa papa babibonye atavuga ati uyu ni umukwera nyine byangoraga nyine nkumvana namubwira ati bireke ariko nyine ngeze aho nza kubyakira gusa ikintu namubwira uriya muntu abona muri komedi uriya muntu abona atandukanye n'uwo ari kubona ubungubu bariya bantu baratandukanye buriya bari abantu ebyiri ni abantu babiri nsenga ni iki kintu cyakugoye kumenyera kuri shaniya ikintu cyangoye rero
ntago nakubeshya naramurebye tukajya tunahura ko nkamusuhuza ariko hari n'igi cyageraga nkagira ubwoba bwo kumusuhuza ariko ngiye nkumva umutima wanjye uri kumushaka cyane ikintu cyangwa no kumwaka urukundo ibindi byose byarikora kuba wahura na Shana n'iki kintu cyagushimishije kuruta ibindi kuri we ni uko atigeze antererana ego kindi nuko mubwira kanya Voilà. Shania, iki kintu cyagushimishije kuri nsenga kuva mwamenyana? Ikintu cyanshimishije. Kunanyitaho, naba mukeneye, nkamubonera mu gihe. Uko mvuze ngo ngwino ahitaza, ako nyine agerageza kumpa umwanya iyo bishoboka. Kandi ikindi kintu nyine, ni ukuntu mubwira yego ngo nanjye ndagukunda nyine. Nyine ni ukuntu byamushimishije nyine pe. Umunsi wa mbere muhura se yahise akubwira ko agukunda cyangwa n'ubundi mwari musanzwe muziranye twari dusanzwe tuziranye ako nyine nkabona nyine ntabwo namuha urukundo ko nyine iby'urukundo nabimenya rero byarangiye bibaye njya kumva atakayemo cyane ya turabashimiye cyane ubwo umwanya wanyu muduhaye sibyo mugira ikintu mubwira abakunzi bawe senga agira ikintu ubwira abakunzi bawe ashana yagira ikintu abwira abakunzi be tugane ku musozo ikintu nabwira abakunzi banjye nyabo nanjye mukite ku byo mubona cyane bya hato na hato niba ubonye umusore uriya musore ashobora kuba kenshi cyane abasore barabafika gutyo ukabona ibyo akora ariko buriya hari ibyo akora ariko atari we ariko ntari nta birenze biriya no gushaka umugati ubwo rero ntuzamubone ngo umusuzugure gusa ni byiza cyane icyo nababwira mugire urukundo ntakindi Shania nawe gira ikintu ubwira abakunzi bawe ndetse n'abantu badukurikiranye murakoze ikintu cya mbere nabwira niba kitse kuri bidukora nyine aba ari ibintu biri aho ariko nyine mu buzima busanzwe hari igihe ntabwo ariko biba bimeze rero ikintu bajye bita nyine barebe ibyo dukora aho nyine ntibabishyire ntibabishyireho umutima cyane ubu iburyo ibyo mukora bihe bihe ibyo bikunda na se oya biriya mukina ya biriya dukina yaramfashije udusigaye tuba mu usigaye mukina usigaye amfashe nawe usigaye ukina komedi ya na filime byose hari imbuga nkoranyambaga se ukoresha abantu bagushakira yego ni izihe zivuga whatsapp na facebook muri facebook witwa nitwa Odette Mushimiyimana Odette murumva rero mugomba kumukurikirana ibintu bikagira ute bikagenda neza cyane so intego yanyu muri sinema ni iyi munota mike munota umwe intego yawe muri sinema ni iyi koze binshimishe kuko nyine bintera ishema kuko hari ikintu byamariye abantu nsenga wowe intego yawe muri sinema ni iyi twihuta munota umwe sugira ngo byose kabimvugira nawe ni ibyo se seriye ni ukufata ikintu nyine ukagikina ariko gifite icyo gikurikije ntatangwa ngo uraza ujya imbere ya kamera ukora ikintu ngo abantu bapfe guseka we kora ikintu ariko uzi neza ko hari umuntu wakitegereje neza ari bugira ikintu akuramo so turabashimiye cyane nanabizeza ko iyi ngiyi ari imwe muri kepo ngiye kujya nkurikirana cyane mu buzima bwa buri munsi cyane ndababa hafi murakoze cyane nshimira n'abantu bari badukurikiranye rero Imana ikomeze ibampere umugisha kandi mukomeze mudukurikirane munakora share ku biganiro byacu turabakunda cyane